Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze. Hari abakunzi bacu bakomeje kudusaba kubashakira amazina meza magufi wakwita umwana wawe w'umuhungu. Birumvikana ko ni amazina asobanura neza kandi ari unique utasanga ahantu hose. Nkwibutsa neza ko niba uri umubyeyi, impano ikomeye cyane waha umwana wawe ni ukumwita neza kubera ko izina ni ryo muntu. Niba nawe kandi hari izina ufite ushaka ko tugusobanurira, waryandika muri comment hanyuma tukazariheraho ubutaha. Tubane kugira ngo wumve ayo mazina. Izina rya mbere ni Malakayi. Malakayi ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura ubutumwa bw'Imana. Izina rya kabiri ni Tiago. Tiago ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Spanish, rikaba risobanura Imana irarinda. Irindi zina ni Milian. Milian ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Amerika, rikaba risobanura ukora cyane. Irindi zina ni Rodrick. Rodrick ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Germany, rikaba risobanura umuyobozi. Irindi zina ni Pax. Pax ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Latin, rikaba risobanura amahoro. Irindi zina ni Lex. Lex ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Latin, rikaba risobanura umwami. Irindi zina ni Rom. Rom ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura imbaraga. Irindi zina ni Jeda. Jeda ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko mu Bongereza, rikaba risobanura umunyabwenge. Irindi zina ni Lens. Lens ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko mu Bafaransa, rikaba risobanura ubutaka burumbuka. Irindi zina ni Maynard. Maynard ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Germany, rikaba risobanura gukomera. Irindi zina ni Kai. Kai ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Japan, rikaba risobanura kubabarira. Irindi zina ni Rowan. Rowan ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura igiti. Irindi zina ni Lucia. Lucia ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Latin, rikaba risobanura urumuri. Irindi zina ni Kyle. Kyle ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Japan, rikaba risobanura uwahiswemo cyangwa se uwatoranijwe. Irindi zina ni Cassius. Cassius ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Latin, rikaba risobanura indwanyi. Irindi zina ni Ezra. Ezra ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura umuhungu ufasha. Irindi zina ni Jola. Jola ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura uworoshye ariko uzakomera. Irindi zina ni Evanda. Evanda ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura udasanzwe. Irindi zina ni Liven. Liven ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura uworoheje. Irindi zina ni Caleb. Caleb ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura uwo kwizerwa. Irindi zina ni Kole. Kole ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Irish, rikaba risobanura igito cyaremwe n'Imana. Irindi zina ni Milo. Milo ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Germany, rikaba risobanura gushima. Irindi zina ni Nola. Nola ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Irish, rikaba risobanura utsinda. Irindi zina ni Druid. Drid ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura gushimagiza. Irindi zina ni Bria. Bria ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Irish, rikaba risobanura gukomera. Irindi zina ni Solen. Solen ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura ukomeye. Irindi zina ni izina Raymond. Raymond ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura umurinzi umunyabwenge. Irindi zina ni Zakari. Zakari ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura Imana iribuka. Irindi zina ni Angus. Angus ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Scottish, rikaba risobanura imbaraga. Irindi zina ni Brody. Brody ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Scottish, rikaba risobanura umwana wa kabiri. Irindi zina ni Bon. Bon ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Bongereza, rikaba risobanura umugisha. Irindi zina ni Dax. Dax ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Bafaransa, rikaba risobanura umuyobozi. Irindi zina ni Kenji. Kenji ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Bafaransa, rikaba risobanura umunyabwenge cyangwa se umuhanga. Irindi zina nanone ni Blake. Blake ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura urumuri. Irindi zina nanone ni Othello. Othello ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rikomoka muri Germany, rikaba risobanura ijwi ry'Imana. Aya ni amazina naguteguriye uyu munsi, niba wayakunze nawe wakuramo izina rimwe wakwita umwana wawe, bityo akazaba uhiriwe mu buzima. Nk'uko nabivuze rero, niba nawe hari izina ufite ushaka ko twagusobanurira, waryandika muri comment hanyuma tukazarigusobanurira kuri videwo yacu ikurikira. Cyangwa se niba hari ikindi kintu wakumva twakongeraho, niba twajya dushyiraho amazina abiri cyangwa se atatu ajyanye, nabyo wabitubwira hanyuma tukazabikora kuri videwo yacu ikurikira. Wakoze cyane kubana nanjye rero, niba wakunze ikiganiro ntugende udakoze subscribe, ukande like, ukore share kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi.